Reka duhe ikaze abantu bafite umuryango bashaka ubutaka bunini bwo kuba bakoreramo, tubahe ahantu bashobora kuza gutura, guturisha umuryango wabo, bakaba babasha gukora ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi, ni ahantu nk'uko mubona hateretsemo iyi nzu, hahagaze mu buso 3500, murumva ko ari ahantu hanini, ni ahantu hera cyane, reka tubageze ku rutoki, murebe urutoki ruhibereye, yego dore ngaho murabona uru rutoki rurimo kugeza hepfo, waza ukagura uru rutoki, harimo insina z'ubwoko bugiye butandukanye, iz'inyamunyo n'iz'imineke, sinzi mwebwe uko muzita ariko twe ni uko tuzita, ni ibitoki biribwa n'ibitoki by'imineke batara, ni ahantu heza rero hera nk'uko muhabonye hafite harimo iriya nzu, haragenda hakagera hepfo kure, urumva namwe ahantu ubuso 3500 bigera ni hanini, ni ahantu rero hadakwiye kugucika, hahagaze amafaranga makeya nk'uko uri kubibona, reka tukwereke n'ahandi byegeranye hari ku isoko, dore ngaha ushobora kuzaza hano hantu, ushobora kuza hano hantu ukahakura hegitari 2 zirenga, ni uko harimo aya mazu hagatuma wenda hahendamo gakeya ariko ubusanzwe ntihahenze, ubutaka bwaho ntibuhenze, aha hose harashaka miliyoni 8 gusa, miliyoni 8 ushobora kuza ukaganira n'aba bantu ufite gahunda, ariko tubabwira yuko icyiza ni ukuduhamagara mufite gahunda, umuntu ufite gahunda biba ari byiza cyane kuko ahita aza akaza kuri teri, tukamwereka n'ibindi atarazi bigiye bitandukanye, rero murabona ko ari ahantu h'umuryango ushobora kuza ukahatura ibintu bikagenda neza, murabona ko hari umuriro, hari amashanyarazi, amazi ni bugufiya ntago ari kure, ikindi ntago hegereye umuhanda, icyo ugomba kuza ukizi ntago hegereye umuhanda, ni ahantu hahendutse. Ubwo turi gutembera pariseri, twebwe twababwiye ko dukora ikintu cyitwa ubucukumbuzi, ni ibintu dushyiraho ibintu umuntu byamugirira umusaruro, ku buryo tukubwira imibare ukumva iyo mibare irafatika hano mu kagari ka Nyagasozi mu mujyi wa Kigali, gutunga ubutaka bungana gutya kuri ayo mafaranga ntago ari menshi, ntago ari amafaranga menshi kandi hakaba ari ahantu ushobora gukura hegitari zirenze 2 cyangwa 3 bitewe n'uko ubishaka, ni ahantu hanini kandi hagari hafite ubuso 3500, ubwo ntabwo tuvuze ibirengaho, murabona ko atari habi, murakoze rero turabashimiye kandi mugire ibihe byiza.